Rukundo na Rugamba zari inshuti zikomeye cyane. Rukundo yakundaga Rugamba cyane kuko Rugamba yari umwe mu bantu bamuba hafi. Yamuhoraga hafi buri gihe, yamugiraga inama kenshi na kenshi, yamufashaga mu gihe ageze mu bibazo. Rugamba nawe yakundaga Rukundo cyane ndetse we akamuba hafi, ntabwo yemeraga ko Rukundo ababara ndetse wagira ikibazo na kimwe cyamubaho. Igihe kimwe Rukundo yaje gukura n'ikibazo gikomeye cy'ubukene, arakina pe, yatangiye gukina gahoro gahoro, ibintu bigenda bimushiraho gake gake, kugeza naho n'inzu yari atuyemo yayigurishije asigara kodesha. Niko guhamagara Rugamba aramubwira ati, Ruga, ni ukuri ko Imana ndumva ibintu byananiye, ndumva nashoboye kuba mu buzima bwo gukena kandi nari nsanzwe ndi umukire. Ikirube cyiza ndajya kwiyahura cyangwa njye kure cyane aho abantu batazabona ko nakenye. Rugamba aramubwiye ati, komeza akazi kawe, ntuzigere uva ku bintu. Rukundo amubwiye ati, ndabona ibintu biri kwanga, nakenye cyane bikomeye cyane, abanzi banjye bagiye kunyishima hejuru. Rugamba arongera amubwiye ati, ndakwinginze komeza ukora akazi kawe, kandi ibyo ngibyo byo gutekereza kwiyahura ntuzigere ubikora, wowe komeza ukore kandi ntuzigere uva ku bintu. Rukundo arabimwemereye. Igihe kimwe Rugamba yafashe urugendo aragenda ajya kure cyane y'aho Rukundo yari atuye. Akigera yaramuhamagaye amubwiye ati, Ruku, amakuru. Rukundo yamusubije ati, turaho tumeze neza. Rugamba arongera amubaza ati, aho ngaho imvura iragwa se? Rukundo amubwira ati, imvura iragwa ni nyinshi cyane, ndetse yewe twabuze n'uko dusohoka hanze. Rugamba aramusubira ati, yo byiza, twebwe izuba riratwishe, ndetse yewe nta n'akavura na gake duheruka, ariko mwebwe ubwo imvura iri kugwa ni byiza cyane, nizere ko bizagenda neza, imyaka irimo irera ndetse n'amatungo ari kubona ibyo azarya. Rukundo amubwira ati, ni byiza ariko bya bibazo biracyari kuba kundi, ndabona ubuzima bwarakomeje kwanga. Rugamba arongera amubwira ati, mbabarira ntuzigere uva ku bintu, uzakomeza ukore papa kugeza ugereze ku ntego wifuza. Rukundo aramubwira ati, ok, murakoze cyane. Barakomeje baraganira, bageze igihe basezeranaho. Hashize icyumweru, Rugamba arongera ahamagara Rukundo amubwira ati, Ruku, amakuru. Rukundo aramubwira ati, sha, turongo tumeze neza pe, ibintu ni bya bindi nyine birakomeza kugenda kwa kundi. Rugamba aramubwira ati, yo mwihangane, aho ngaho si imvura iragwa. Rukundo aramubwira ati, ntagiwe ako se, nuko icyo ukunda kumbaza ko imvura irimiraho, twebwe ubu ngubu izuba riratwishe, ibintu bimeze nabi, urabizi ko ari igihe imvura igwa, mu yindi minsi imvura ntiboneke, mbese n'imyaka yatangiye kuma. Rugamba aramusubiza ati, nukuri nimwihangane, twebwe imvura iri kugwa ari nyinshi, sayizi ngeze nabuze n'uko nsohoka mu nzu. Rukundo aramubwira ati, ok, noneho byiza, ndumva namwe mumeze neza, muri mu mahumbezi. Rugamba aramusubiza ati, yego. Rugamba abajije Rukundo ati, ni ukubera icyo uhora uvuga ko ibintu byanze? Rukundo aramusubije ati, ni uko mbona ibintu byarakomeje kwanga, ubukene bwakomeje kwanga, nakomeje gukena cyane. Rugamba aramubwira ati, nk'uko ubona isi itavira izuba umunsi umwe ryose, hagomba kugira hamwe hagira izuba ahandi hakagira imvura, niko natwe twese tutakirira rimwe cyangwa ngo dukenere rimwe. Niyo mpamvu avuga ngo isi yacu ntabwo dutuyemo isakara. Impamvu uyu munsi umeze utyo ni uko ahandi bwije, kandi birashoboka ko ejo buzacya iwawe naho abandi bukera. Isomo ry'umunsi, mu buzima bwawe nujya uhura n'ikibazo cyane, ntukajye uva ku bintu cyangwa ngo wumve ubabaye cyane, cyangwa ngo wumve biguhangayikishije, cyangwa se ngo nubona utunze ibintu byinshi wumve ko ufite ibya mirenge utagira abantu inama cyangwa ngo ube inshuti zawe, kuko isi dutuye ni isakaye. Niyo mpamvu imvura itagwira ahantu.